Mbacire umugani, mbabambunze umugani, n'uzava ikantarange azasange ubukombe bw'umugani bumanitse ku muganda w'inzu. Ubusa bwaritse ku manga, umuyaga urabwarura, agaca karacuranga, uruvu ruravugiriza, Nyiramusambi isabagirana inanga. Akabuye kihiritse kajya epfo nihirika njya ruguru, imbwa iti mbwee, ntigapfe, inka iti moo, nti kura dukorane mwana w'Imana. Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, hapfuye imbwa n'imbeba, hasigara inka n'ingoma. Bakame yabaye aho yumva idafite ubwenge buhagije, iribwira iti henge njye gushaka umwami musabe ubwenge. Nuko irazinduka n'ikibindi cy'urwagwa, igeze ku mwami barayitura, bayakira neza iricara, iganira n'umwami iraterura iti nta kindi kinzanye atari ukugusaba ubwenge. Umwami ati kugira ngo nguhe ubwenge, banza ujye kunzanira ikibindi cyuzuyemo inzoka n'igihanga cy'intare. Nuko Bakame shyira nzira ijya aho inzoka zikunda guteranira. Igenda yishima mu mutwe yitotomba ivuga iti ntibishoboka, ntibishoboka. Inzoka zibyumvise ziti ni ibiki wa mugabo we ko witotomba? Nuko Bakame iraterura iravuga iti ni umugabo ungishije impaka uvuga ngo ntimwakwirwa muri iki kibindi. Maze zumvise amagambo ya Bakame, zirebye uko zingana n'akabindi ziraseka cyane ziti aho koko Bakame ntuzi no kugereranya. Bakame iti ngaho nimujyemo ndebe ubwo bwinshi bwanyu. Maze zihonongeramo zose, Bakame ikubitaho umupfundikizo itereka hirya. Nuko ifata ingunguru n'urukero igenda yitotomba mu ishyamba, nuko mu nzira ihura n'intare. Intare ibaza Bakame iti ni ibiki wa mugabo we ko witotomba? Bakame iti ntibishoboka, ntibishoboka. Ariko abagabo ntibazi gutekereza. Baravuze ngo wakwirwa muri iyi ngunguru. Maze intare ntiyirirwa ibaza ijyamo. Bakame ikubitaho igipfundikizo, maze iratangira irakera iki gihanga cy'intare. Nuko ishyira umwami ibyo yamutumye. Umwami ngo abibone aratangara cyane, maze abwira Bakame ati wa mugabo we ndabona ubwenge usanganywe buhagije, nkongereye wasara. Maze Bakame yegura akabindi itaha yitotomba, si jye wahera hahera umugani. Ibibazo: Kuki Bakame yagiye gusura umwami? Ni gute umwami yamenye ko Bakame ifite ubwenge buhagije? Ese Bakame byarayoroheye kubona ibyo umwami yayitumye? Ni iki wakwigira muri iyi nkuru?